mwisi buragoye cyane uyu munsi urishima ejo nkarira ntidushobora kubona mu munezero wawe kugira usuku bikaguca mu myanya y'intoke urabura ababyeyi abo muvugana inshuti zawe ukunda mu kanya ukazibura biri kurira cyane ndetse wambwiye pe ariko kufite imburuko yesu ari kumwe nawe Ariyo
mutima wawe ukomeje araguhamagara yo mu mutima araguhitutse kuko wa Yesu arashoboye